gute bazana umurambo akabashyira mu wundi murenge irondo rirahari iki uburyo irondo ribahize mu murenge wa Rwezamenyo mu gitondo cya kare ku cyumweru bamwe bagana mu nsengero abandi bajya mu mirimo yabo ya buri munsi bamwe abaturage baha bavuga ko basanze mu nzira umurambo w'umukobwa babona ko utarukirimo amaso aho bakeka ko yarano bowemo nkuko babivuga bitse mu gitondo saye nkuru cyane mu bwongo bano hagwa umuntu waturanye baturamenyesha ubuyobozi ubuyobozi bukimara kuhagera baje nabo barabireba tukijya kureba dusanga ni abatumuzi nta maso afite ntaki ariko amakuru ahari ngo afite umurenge wa Nyakabanda umugabo we ngo yari afunze ariko ubu ntabwo turamenyekana aho atuye ntabwo turamenya aho atuye bakozagamo ibyuma ni abagizi ba nabi bamugeze nyine byongera kugukiza nagenze ntitubizi twabonye umuntu arambitse hano bamuzanye bamwishe bamuretere ntaharahara amaraso abo bagiye bamukurura tubabaje kuko byabereye mu ikaritsiye yacu tukaba tutamenye n'uwo ari we ngo tumenye n'abamwishe bayiciye umuntu w'umukobwa baza aho bamukuye baza bamushyira hano ibintu tubona ko ari ibintu by'ingerakamera ari urugomo rubi cyane ibintu ntabwo nabwiye rwose uyu murambo agiye nkubonye saa kumi n'ebyiri unabibonye nanjye nabonye ari ibintu by'urugomo by'ingerakamera rwose urabona ko bishoboka uyu muntu bashobora kuba bamuzanye no kuri moto agera hano bakamukuramo bakagenda bagukurura abaturage bakomeza bisabira inzego zishinzwe umutekano kuba maso mu gukaza umutekano nyuma yaho irisanganye ngo ribereye aha mu miturire yabo cy'umutekano muke ntacyo mbese kuko tubaza ba batwereye imirambo ivuye ahandi umuntu ntabwo tumuzi yicaye mu wundi murenge uza mu wundi murenge ahubwo icyo twasaba basaba amarondo akazi umutekano kare basaba amarondo akazi kabisa leta yakabashatse umutekano bakawukaza ubwicaye ntabwo bukibaho bakaze umutekano gute bazana umurambo akawushyira mu wundi murenge irondo rirahari iki uburyo irondo ribahize turaduhangayikishije twese none se ikibaye kuri mugenzi wawe nawe kiba kigutegereje ugomba guhangayika kaza ingamba bashyizeho umutekano bakabishyiramo imbaraga ahantu bakabigira ibyabo kuko urabona nk'iyo haza kuba abantu bashinzwe umutekano cyangwa n'abaturage bakabona igihe bamukurubaniraga ahangaha baba babafasha ariko nyine ibyo yatumye twegera ubuyobozi bw'umurenge wa Rwezamenyo ku murongo wa telefoni twavuganye n'Irera Marie Rose umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwezamenyo yemezanya amakuru ndetse anasaba abaturage kuba maso bagafatanya n'inzego zishinzwe gucunga umutekano mu kuwucunga barakimenye duhamagara inzego ziraza zirabikurikirana ariko umuntu ntiyamenyekanye amazina inzego zibifite mu nshingano ribu na polisi barabikurikiranye ndetse n'umurambo barawutwa bafite aho bajyana Kacyiru n'ahandi tumwa nuko bagomba gufatanya na n'irondo gucunga umutekano cyane cyane ubwo urumva umuntu ntabwo yiciwe bigaragara ntabwo bigaragara ko mu byabo biragaragara ko aticiwe hariya yavuze induru bari no kumwumva n'irondo wenda bari hari ikindi ni uko bashira ubwoba umurambo wahise ujyanwa ngo ukorerweho iperereza mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha RIB narwo rukomeje iperereza ku rupfu Janvier Kamanzi BTN TV Umujyi wa Kigali nitwa Biziyaremye Jean de Dieu nkaba ndi umuyobozi wa koperative Korika tone zisaga 800 nizo tone ino koperative ya Korika ivuga yuko zimaze amezi atatu ziri mu maboko yabo umuyobozi w'iyi koperative agana na BTN TV atangaje ko iyi ari imwe mu mboga zigera kuri 6 muri kino gishanga cya Kabuye ziriho umuciri w'ino koperative utari wakabonye isoko magingo ya aho agaruka ku mbogamizi bagiye bagira zigiye zitandukanye zatewe n'iki kibazo zirimo no kuba urwego rw'amabanki rusanzwe rukorana nabo rwabagurije amafaranga kugira ngo bahinge kuri ubu ibihano byaragiye byiyongera bijyana n'uko umusaruro wabo utari wakabonye isoko buriya uzamuye amahema ukareba wasanga harimo imbeba zagiyemo wasanga hari waboze watangiye gushaka kubora nawe urimo n'abanyamuryango nabo ntabwo twabonye amafaranga yo kuba twasubiza mu bikorwa byacu bya buri munsi muri uko kubura amafaranga urumva niba umunyamuryango
ariho yakuraga amafaranga ya mitiweli ntago yayabonye niba ariho kuba ariho yakuraga amafaranga yo kwishyurira umunyeshuri ntago yayabona ya mirimo dukora kugira ngo undi musaruro nawe wasezitaho uzagende neza hakenerwamo amafumbire hakenerwamo no kuwitaho mu bundi buryo ushaka abakozi bawitaho tugira abazamu ku mbuga barinda uwo musaruro aho bazamu rero nabwo barahembwa buri kwezi barahembwa ubwo iyo nayo n'indi mbogamizi mu cyumweru gishize ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiraga indohero za Minisitiri w'Intebe ndetse n'abadepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda yagarutse kuri iki kibazo avuga yuko bitumvikana ukuntu umuhinzi yakangurirwa guhinga agakora ibyo Leta yamusabye ariko yo ntikora ibiyireba mu rwego rwo kugira ngo uyu muhinzi abe yabona aho ari buze kugurisha umusaruro we yavuze yuko ibuye ryagaragaye riba ritakisha isuka ariko ibingi bigaragara nyuma y'amezi atatu umuturage yaramaze kujya mu gihombo n'ubundi isuka ibaye amaze kwangirika batanze imbaraga zabo batakoresheje amafaranga yabo baritanze kandi bakora ibyo tubatoreza gukora ibyo tubasaba buri munsi ariko birangiye ubu ni nko kuvuga ngo ariko ubundi muzagaruka hamwe tubwira kongera guhinga umuceri cyangwa muzagaruka hamwe kongera kutubwira guhinga ibyo wababwiye barabikoze bikabaviramo ikibazo abaminisitiri icyo bashinzwe ni iki kitari gukemura ikibazo nk'icyo cyangwa n'ibindi bisabwe byashoboka bite ko ibintu byabaho bityo gusa tukajyaho tukaba VIPs ibuye yabonetse ariko iri ribonetse turibonye byamaze kuvuna isuka ariko wenda hari ikisigaye kuri iryo suka turaza gukomeza iyo suka kwihingisha ariko hagomba kugira ubibazwa ibintu nk'ibyo perezida w'iyi koperative ashimira nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame wumvise ikibazo cyabo nk'abahinzi muri rusange akaba yarakigarutseho ndetse kikanahabwa umurongo aho avuga yuko leta iramutse ikoze ibishoboka byose umuhinzi yajya abona ahagurisha umusaruro we ukimara kuboneka biri mu byamufasha mu rwego rwo kugira ngo umusaruro ube wakomeza kwiyongera imana ishimwe kuba umuyobozi wacu ndavuga nyakubahwa perezida wa repubulika yacu kuba yarabimenye nawe Imana ishimwe ngire ngo ni nayo mpamvu igisubizo kigiye kuboneka icyo twasaba rero nuko ziriya nzego zishinzwe iby'umusaruro zajya zikuzubahiriza inshingano zazo hatagombye kugira ngo umukuru w'igihugu abimenye twasarura nkuko baba badushishikarije guhinga umusaruro wamara kuboneka hagahita habona abaguzi bagahita babanura abahinzi ku mbuga nk'uko byagenze nyuma y'uko umukuru w'igihugu agarutse kuri kino kibazo ejo hashize abaturage bo mu karere ka Rusizi mu mujyi wa Cyabugarama bari batangiye kubona umusaruro wabo ukurwa ku mbuga wari umazeho igihe kinini n'uyu nguyu perezida wa koperative ya Kurika atubwiye yuko hari icyizere kuko yamaze guhamagarwa na bamwe mu bakozi muri minisiteri y'ubucuruzi n'inganda bamubwira yuko nabo guhera none cyangwa ejo umusaruro wabo uzatangira kubona abawugura minikomu yabyutse impamagara imbwira yuko ko bagiye kutwoherereza abashoramari baza kuwutwara ndibarushimwe biwukike ve Christian iyi ni BTN TV turi mu mujyi wa Kigali ubwo aba bahinzi twabasuraga nta kindi bakwakirizaga uretse amarira atemba ku matama yabo kubera umuceri wabo uri kuberera ku mbuga bitewe n'uko ingano zo muri kibaya cya Bugarama zanze kubagurira bakaba bari gukorera mu gihombo ndetse ngo bari banatangiye no gucibwa amande n'amabanke bakorana ikindi ngo nzara yavuzaga ubuhuha mu ngo zabo ntako twamuragaho usaba tuje kwimbuga baronjya ku ishuri twabwinka ngo mutubwire ngo rekabane batwapure twarabuze uko twabigenze nyine twishimye cyane banyenganda bavuga ngo umuceri ngo ntihumye ngo igiciro nibakigabanye n'ibindi byinshi kuva mu kwa gatanu kugeza umunsi mu kwa munani ubu ngubu ntiturahinga twarasarunye tuberamo ubu imifuka yarashanyagutse namwe muri kuri dore kandi n'aha ngaha ntiwaza ngo wakure igice bakigure cyangwa muzagaruka hamwe kongera kutubwira guhinga ibyo wababwiye barabikoze bikabaviramo ikibazo ubu ibyishimo ni byose ku bahinzi bose babikesha perezida wa repubulika Paul Kagame wumvisha amarira yabo ejo ku cyumweru hagatangirwa kugurwa uyu muceri nyamara abaguzi bari barabuze icyo twishimira aka kanya ni uko
perezida wacu Paul Kagame atwite akatwereza abakiriya batugurira ariko icyo tubona cyo ntanabikora uyu munsi gusa ahubwo igihe tweje mike bagiye twohereza inganda ziturutse hirya no hino kuko hano nta mbaraga bafite umusaruba mwinshi bakawinuba banatubwiye ko batazagura nibura ngo bahamagaze izindi nganda zidufashe ntibibataryoha turahomba cyane ese tuba twayifashe amafaranga y'amabanki ubu batangiye gukuba 10 ku ijana tugahomba ugasanga umuntu bamutwaye ibye kandi atarabuze ibyo yishyuye turishimira ubutwara akorana n'uburyo azirikana abaturage ntacyo uretse ko tugize amahirwe Kagame Paul akatugoboka umuntu udukuye mu gihombo Perezida wa Repubulika niwe mbona dukunda kurusha abandi bose kuko ni we ubigizemo uruhare none se ko n'abandi bayobozi bari babizi batureberaga ahubwo wababaza bakuvuga ngo ihangane n'imwihangane n'imwihangane mbona ari Perezida wa Repubulika niwe ukunda Abanyarwanda Perezida w'u Rwanda mukunda cyane buriya Perezida w'u Rwanda ntabwo ndamubona ariko ndumva ko ikibazo cy'imikino yabonetse mu karere ka Rusizi akivuzeho cyane muri make atugiriye neza kandi azahore atuyobora neza nk'uko atuyobora Dr. Kibiriga ni seti yobora karere ka Rusizi avuga ko impamvu uyu musaruro w'umuceri waratinze ku mbuga ari uko inganda zo muri iki kibaya nta bushobozi bafite cyakora avuga ko bagiye gushakira umuturambye uyu musaruro w'umuceri wari warabuze abaguzi urenze uko bivuga ko kugira ngo ikibazo cy'umuceri gikomeye kuko izi nganda zikwiye kuba zongera ubushobozi izi nganda zongera ubushobozi ikibazo cyakemuka kuko umusaruro wiyongera ariko ugasanga mu by'ukuri kapitali n'izi nganda iracyari ya yindi kandi umusaruro ugenda wiyongera umwaka ku wundi cyaba ari igisubizo kuko ubundi urumva inganda zifite ubushobozi bwo kuba zagurira umusaruro wose waboneka zawugura hari ukuwugura hari kuba wawusitaka ibyo byose by'ukuri urumva ko ari cyaba ari igisubizo cyaba gishyigikirana umuceri w'intete ziri mu rugero abahinzi bari kugurisha amafaranga 550 ku kilo umuremure ni 515 mu gihe umuceri wa basumati uri kugura 475 umusaruro wari weze muri iki kiba cya Bugarama urenga toni 400 aho biteganyijwe ko byibura ku munsi umwe hazajya hagurishwa toni zigera kuri 60 Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.